Yo urabizi se noneho ibintu byafashe runi rwego noneho ibibazo bikomeje kujyana byiyongera gake gake ibibazo mu komanda zose bikomeje kugenda bifata urundi rwego guys rero urabizi uburyo Jojo yemeramo Gahima byadanje kandi turabizi uburyo Jojo akundamo Gahima buri kimwe cyose ndetse n'ubuzima bwe yabutanga ariko akemera nihagira uwasangira Gahima n'undi Gahima turabizi nawe ikintu cyashaka mu buzima bwe ni Dete Dete nawe turabizi ko nubwo ashaka kugira ngo abe yirya kuri Gahima byadanje turabizi ko nawe aba mushaka ese guys wowe utekereje kuba akakanya bituvugana Gahima ari mu byago Gahima ashaka kuba yishira mu bibazo birenze utekereza ko Jojo yamureka amahoro icyo musaba no kugira ngo nibuge za no kuri 20k empire bwa mbere ube wakora subscribe maze tukomeze tugenda no mpinduka go byose mbadi kubageza umunsi ku munsi murabizi kuntu Gahima ashaka kugira ngo abe yagirana umubano wihariye we na Dete kandi turabizi ko Dete we turi kubona ko atabishaka tumaze kubona ko Dete ibi byose biri kuba ari Gahima ubifite mu ruhare turabizi ko Dete na bwa mbere nabwo ntiyari abishaka byabaye kubera ko ari ugusinda ese Jojo ibi bintu wabimusobanurira gutya akabyumva Jojo turabizi ko ari umunyamahano urenze Jojo turabizi ko buri kimwe cyose yagikora kugira ngo Gahima abe yabo we wenyine ese mubona Dete ibibazo yishizemo kugira ngo azabivemo azakora iki ese ubona Dete afite amahirwe yo kuba yagira agahenge mu gihe Jojo zaba yamenyesha amafutiye turabizi uburyo Jojo buri kimwe cyose abakora bari kugikorera umugabo we kandi turabizi ko ubuzima bwe bwose bwafite abayarabuhaye umugabo we Dete we turabizi ko nta na kimwe abayitayeho Gahima nawe turabizi ko asigaye yita kuri Dete kurusha uko yita ku mugore we kandi turabizi ko Gahima nubwo yakundaga Jojo turabizi ko asigaye amuhemukira ese guys uyu utekereje ko Gahima yamaze gufatwa amafuti yose yakoze yamaze kugera hanze utekereza ko ibi byose yabyitwara mute icyo ngusaba no kugira ngo ntuve hano kuri Vinke Empowered utanze ibitekerezo byawe ubambwira ukuntu unyumva kuri filime ya Ibanga ikindi cya kabiri ngusaba no kugira ngo ube wakora subscribe maze tukomeze tugendana mu bindi bikorwa byose mbandi kubagezaho umunsi ku munsi guys rero turetse bya Jojo ndetse na Gahima urwabo ruzaca Imana twigire kuri Niyori wacu bagiye guhemukira bagiye kwica nabi Niyori ubu tuvugana bagiye kuba bamufata bamugirire nabi even yafashe icyemezo cyo kuba yahemukira Niyori ku buryo atazongera kuba yegera nyambo igihe icyo ari cyo cyose twamaze kumenya ko even umugambi washaka no kuba yajyana Niyori mu mujyi akamutayo burundu ku buryo atazongera no gutekereza kuba yagaruka mu rugo twamaze kumenya ko Ive umugambi wafite ari uguhemukira Niyori ku buryo Niyori ntagahenge azongera kuba yamugirana ese guys wowe utekereje ko ubu ngubu tuvugana Niyori bamugejeje mu mujyi utekereza ko noneho yava yute Niyori butuvugana yamaze kugwa mu gatego ka Ive atabizi Niyori butuvugana yamaze kuba yagwa mu mutego wa Ive atazi byari byo ese guys Niyori azarenga kuri kondeso bamuhaye hagira umuntu abibwira ko bagiye ku Kigali ese Niyori yare kubujije akaza hakazagira umuntu wabibwira ko we na Ive benda kujyana mu mujyi ese guys mubona Niyori ibyo bintu yabivuga icyo ngusaba ni ukugira ngo nuze kura kuri episode kuri kera filime yacu Ibanga cyangwa se ngo ubure kuri BND Center yose mbandi kubagezaho umunsi ku munsi Niyori we yamaze kujya mu mazi abira Ive nawe bakomeje kuba yashira imipangu y'imbere ubuzima bw'abandi bantu akabushira inyuma Ive
akomeje kuba yigira umuntu hatari cyane kandi tuzi ko ikintu cy'ambere gitatsindwa mu kwisi n'urukundo. Iyo burumwe akunda undi turabizi ko nta n'icyabatandukanya, aho bajya hose bahora bari kumwe. Ese guys, wowe Eve ubona akwiranye na Nyambo? Ese ubona umunsi azabaye mu kiniyori mubona urukundo rwa Nyambo azarutsindira? Ese ubona Eve bizamushobokera kugira ngo abe yatsindira Nyambo byoroshe gutya? Turabizi ko nubwo Nyambo nawe ari inshuti ya Eve, turabizi ko atari inshuti ku buryo bahita bakundana gutyo, ku buryo niyo yabura iminsi ingahe Eve agahita afatiraho Nyambo akemera. Turabizi ko Nyambo urukundo akunda niyori atemera kuba yamuhemukira bene ako kageni. Turabizi uburyo Nyambo yemeramo niyori, yemera akanamutegera, akanamutegereza mpakaje. Ese guys, wowe utekereza iki ku rukundo rwa niyori ndetse na Nyambo? Ndagusaba ibitekerezo byawe niba uri umunyamuryango wa filime yacu Ibanga. Icyo ngusaba ni ukugira ngo wowe watanga ibitekerezo byawe ukambwira ukuntu wiyumva niba uri umunyamuryango wa filime yacu Ibanga ndetse ukaba uri umunyamuryango wa Miss Nyambo. Icyo ngusaba ni ukutanga ibitekerezo byawe ndetse tugakomeza tukagendana mu bindi bikorwa byose turi kubagezaho umunsi ku munsi. Guys rero, niba ugeze hano kuri 20K bwa mbere, icyo ngusaba kora subscribe maze unasharinga kuri bagenzi bawe bake bifite nabo babashe kubona ubutumwa bwiza baba muri filime yacu Ibanga. Ese guys, mubona niyo arafite amahirwe yo kuba yagumana na Nyambo? Ese ubona Jojo na Gahima bafite amahirwe yo kuba bagumana? Ese ubona Dete we afite amahirwe yo kuba yagumana muri kino cyaro nta kibazo afite? Ibibazo byakomeje kwiyongera ndetse twamaze kumenya ko Egide noneho bamaze kuba bamufatira ibyemezo. Egide ndetse na Soso, twamaze kubona ko Soso ashaka Egide ku bibi no kubwiza. Ese mubona Egide azapfa kumucika? Egide mubona azapfa kucika mu maso ya Soso n'uburyo bari kumureba? Soso turabizi ko yahereye kera mukunda. Soso turabizi ko atari ubwa mbere yaba ashaka kugira ngo babe bagirana ikintu bakora. Soso turabizi uburyo yemeramo Egide, buri kimwe cyose yagitanga ariko akamubona. Ese guys, mubona Soso ikintu cyari gukora ari ikintu cya nyacyo? Ese guys, wowe umuntu ukunda wemera akagucika uri kumureba? Ese guys, wakora iki kugira ngo ubu watsindire umuntu ukunda? Ese wowe ubonye umuntu ukunda ari kugucika wakora iki? Ese Soso murabona icyemezo cyari gukora cyari gufata atari cyo? Soso turabizi ko yemera Egide bya danje, kandi Egide nawe turabizi ko yemera ani bya danje. Ese guys, Soso mubona azagera ku ntego yo kuba yatsindira Egide? Ese Egide we azatezuka ku nshingano abe yakatira ani ateretane na Soso? Guys rero, turabizi ko Soso akomeje kuba yashyiramo imbaraga, turabizi ko yatsindira Egide, kandi turabizi ko ndetse na Ani nawe turabizi ko hariho umuntu umwe uwo mushaka byo gupfa. Turabizi ko Rufe yagarutse. Ese Ani araza kumuha umwanya ku buryo baganira ibintu bigasubira nk'uko byari bimeze? Ese mwarimu kiriya gihe cyashize Rufe ndeka ataragenda, mubona Ani atarashatangiye kuba yamukunda? Ese ikintu cyo yamushakiraga mu kubona atari ukuba yamubwira ko yatangiye kumukunda? Ese Rufe mubona atari koze yo kuba yagenda agakuraho fone? Ese mubona nono Ani atangiye gukunda Rufe ndeke? Mubona nono Soso atababoneyeho amahirwe yo kuba yakundana nawe na Egide? Ese umubona bino bintu bitaba ari byiza cyane? Guys rero, icyo ngusaba no kugira ngo batange ibitekerezo byo bundo kambwira ukuntu wiyumva kuri filime yacu Ibanga. Filime yacu Ibanga ikomeje kuba yazanamo ibintu by'amayobera, inkundo zikomeje kuba zaba inkundo muri filime yacu Ibanga, kandi turabizi ko buri muntu wese ahari hose yifuza kuba yabona filime yacu Ibanga yafashe urundi rwego, ndetse ari filime nzima, ndetse filime
iyo ngiye mbindi bintu birenze bino. Guys rero turabizi ko Killaman nawe akomeje kuba yiyegereza Queen ngarebe nimba wenda amahirwe azagera hakamusekera. Turabizi ko Killaman akomeje kuba yashakisha uburyo yiyegereza Queen ngarebe nimba yahabwa umwanya ungana n'uwabandi. Ese guys wowe wishyize umwanya wa Killaman wakora iki? Ese wishyize umwanya wa Killaman nawe ntiwakora nk'ibyo ari gukora? Ese guys kubona noneho Queen nawe yatangiye kuba yaba inshuti ya Killaman bya danje, ese mubona hari ahantu mubona hatari ahantu bizagera noneho Queen agatangira nawe kuba yakunda Killaman? Killaman turabizi ko imico ya mbere yo yagiraga zatumaga atandukana na Queen bya cyane. Turabizi ko Killaman yazihinduye. Turabizi ko Killaman yarangije kwihindura imyifatire yo yifataga mbere mu gihe yari ari umurara bya danje. Turabizi ko Killaman ibintu byo kuvuga ibirimi bya sirenga cyane ndetse no kuba yapokita bya danje, turabizi ko yatangiye kuba yabihindura agatangira kuba umuntu wiyubashe. Ese guys ubona Killaman afite amahirwe yo kuba yakundana na Queen bigashoboka? Ese ubona Queen hari amahirwe yazaha Killaman yo kuba yakundana nawe? Guys rero icyo ngusaba no kugira ngo watange ibitekerezo by'umuntu kambwira ukuntu umva kuri filime ya Ibanga, icyo ngusaba ni ukuba wategereza bende sense karangira. Aba ari ibintu byiza turimo kuvugiramo nawe, niba ukunda filime ya Ibanga usabwa kugira ngo watitege amatwi ubundi tugakomeza tukagendana mu bindi bikorwa byose tuba turi kubagezaho. Guys rero twigarukiye ku nkundo za filime ya Ibanga zikomeje kuba zatesha abantu imitwe. Guys rero tutiyibagije papa Killaman kagihari ndetse na mama Killaman ko bagihari. Tutabiyibagije turabizi ko papa Killaman atarava ku izima ryo kuba yashaka Tereza. Turabizi ko papa Killaman agihangayitse kubera ko Tereza akiri muzima. Turabizi ko papa Killaman agihangayitse kubera Tereza agihumeka umwuka w'abazima. Mu gihe Killaman azamenyeje ukuri kwa Tereza ndetse akamenya icyo Tereza ari cyo, turabizi ko Killaman atazarebera. Turabizi ko Killaman azakora buri kimwe cyose kugira ngo abe yamenye ukuri kose kuri inyuma ya papa we ndetse na Tereza. Tereza kwamaze kumenya neza ko Killaman ari umuhungu we, kandi na papa Killaman nawe turabizi ko abizi neza ko Tereza ari mama wa Killaman. Ese guys utekereza ko bino bintu byazahira papa Killaman akagumana na Killaman wiwe? Ese utekereza ko mu gihe papa Killaman yashyizemo imbaraga mu gushakisha Tereza mbona Killaman wazahagarara? Ese ubona Killaman we azemeragaho umwanya papa we agakomeza gushakisha Tereza kandi ari umuntu bavuze ngo ni umusazi? Ese ubona bishoboka? Guys rero icyo ngusaba ni ukugira ngo nuze kubura kuri episode ikurikira filime ya Ibanga, cyangwa se ngubure kuri benesentira yose ya filime ya Ibanga soze gucana kuri Venke Empire. Guys rero wowe icyo ngusaba ni ukuba umunyamuryango. Ese wowe witekereje ko papa Killaman yafashe Tereza utekereza ko yamukorera iki? Ese papa Killaman intego yihaye yo kuba yafata Tereza akaba yamwica ubona yayikora? Ese ubona papa Killaman byashoboka ko yafata Tereza akaba yamwicisha? Ese utekereza ko papa Killaman yafata Tereza mbere y'uko Killaman amubona? Ese ubona Killaman we azashyiramo imbaraga mu kuba yashakisha Tereza? Guys rero tegereza muri episode ziraza gusohoka ubundi ntuzabonera ukuri kose. Kandi turabizi ku buryo papa Killaman abashakamo Tereza atari ibintu by'amahoro. Guys rero turabizi ko filime ya Ibanga muyikunda, kandi namwe mukunda Ibanga murabizi neza ko tubakunda. Icyo tubashimira
nukuba mwara koze subscribe no Krivenke Empire. Icya kabiri ku muntu utarakora subscribe nawe ndamushishikaza kugira ngo abayakora subscribe maze tukomeze tugendane mu bindi bikorwa byose tuba turikubagezaho umunsi ku munsi. Guys rero Dete ari mu mazabira, Dete yishize mu kagozi atazikuramo. Gahima nawe yamaze kuba yanyerera ahantu hadafite igarukirizo. Gahima yamaze kuba yishira mu mugozi nawe atabasha kuba yikuramo. Jojo mujyaza yamenyeje ukuri kose ko we na Gahima ndetse na Dete bafitanye umubano wihariye. Turabizi ko muri abo babiri hazapfa umuntu. Jojo turabizi ko ari umuntu ugera amahane ya danje ku buryo buri kimwe cyose yagikora kugira ngo abone amahoro. Ese Gahima ubona atarihemukiye? Ese Gahima mubona atarishize mu byago birenze? Ese Gahima mubona ko ibintu yishizemo azabyikuramo bigashoboka? Ese ubona Gahima afite amahirwe yo kuba yacika ibi byago byose yiteje akabijya kure bigakunda? Jojo turabizi ko ahantu hose yaba ari yamushakisha mpaka mubonye. Jojo turabizi ko buri kimwe cyose agikora mpaka abonye Gahima. Kandi na Dete nubwo yava muri kino cyaro turabizi ko Jojo amaze kumenya ukuri kose, turabizi ko yanamushakisha mpaka mubonye. Ese guys inama wagira kakanya Dete ni iyihe? Ese inama wagira Gahima wiwe ni iyihe? Ese Jojo we kano kanya wamugira iyihe nama? Guys rero nimba muri abakunzi b'Ibanga icyo mbasaba no kuba mwatanga ibitekerezo byawe mukambwira ukuntu mwiyumva kuri filime yacu Ibanga. Turabizi ko kuri kose ni kujya hanze, turabizi ko abantu bazaba bafite ibibazo ari Dete ndetse na Gahima. Turabizi ko ibyago byabo bizatuma baba banyabyaha barenze. Turabizi ko Jojo atazabarebera ngo bakomeze bakore ibibi kandi ariwe bababaza. Turabizi ko bino bintu Jojo atemera ko byamubaho. Turabizi ko buri kimwe cyose yakora yagikora kugira ngo abe yatuza Gahima ndetse na Dete. Ubu ngubu tuvugana bari mu mazabira, ubu ngubu tuvugana Gahima na Dete ntago bazi ikintu bakora kugira ngo babe batuza. Ese guys twigarukiye kuri Ife wacu ndetse na Niyori ndetse na Nyambo, ibyabo mubona bizabakundira? Ese ubona Ive imipango yakomeje kuba yapanga zose zizakunda ku buryo zakunda agakundwa na Nyambo? Ese ubona bizamushobakira kugira ngo abe yatsindira Nyambo wenyine? Ese guys wowe utekereje kuba aka kanya Nyambo yamenyeje ukuri kuri kuva kuri Ive ko ibintu byose byari gukora ari kugira ngo abe yakundana nawe? Ese ubona Nyambo we yemera kuba yababarira Ive? Ese ubona Ive ibintu byose atari kugenda byica? Ese ubona Nyambo namenye ukuri kose mubona n'ubushuti bwo bafitanye butazaba burangiye? Guys rero icyo ngusaba ni ubitekerezo. Ife turabizi ko imipango yafitiye kuri Niyori turabizi ko izamupfana ubusa. Turabizi ko Ive imipango yafite kuba yagirira Niyori turabizi ko itazacamo. Turabizi ko imipango yafite kuba yagirira nabi Niyori turabizi ko itazapfa gukunda. Icyo ngusaba rero ni ukugira ngo ube wagira inama umuntu w'ubona uri mu byago muri filime yacu Ibanga, cyangwa se ukaba watanga ibitekerezo byawe ukambwira ukuntu uba wiyumva kuri filime yacu Ibanga. Niyori we nubwo ari mu byago turabizi ko azabivamo. Niyori turabizi ko ibi byago byo Ive akomeje kuba yamushiramo turabizi ko Niyori azagira akabyikuramo. Ive Niyori ndetse na Nyambo turabizi ko ibyabo bikomeje kuba byaba ibindi bindi kandi turabizi ko urukundo rutsinda. Turabizi ko ikintu cya mbere gitsinda cya mbere ari urukundo. Turabizi ko filime yacu Ibanga Niyori ndetse na Nyambo batandukanye, filime yacu Ibanga yahita yangwa cyane. Guys rero nabatindiye ndagusaba kugira ngo uve hano kuri Venke Empire ukoze subscribe kugira ngo tukomeze tujyane mu bikorwa byose tuba tukora umunsi ku munsi, kandi ndabakunda cyane muri abantu b'intwari hano kuri Venke Empire.